iyo bavuze RTLM biroshye guhita wumva ijwi rya Habimana Kantano. Abazi Kantano bamuze nk'uwari umunyamakuru w'umuhanga mbere yo kwinjira mu bikorwa by'ivangura moko. Ijwi rye ryari kimenya bose rikanakurwa, gusa impano yahawe aho kugira ngo ayikoreshe yubaka igihugu yayikoresheje mu gusenya no kwenyegeza umuriro w'amoko n'ubwicanyi. Nibyahishwe ku Ntsinzi TV. Uwo tugiye kukubwiraho uyu munsi n'uyu nta gushidikanya iri rwe wigeze ryumva. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese, tubifuriza amahoro n'ubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka. Ni rwo ruganda ruhambaye rwifashijwe mu gukora Genocide yakorewe Abatutsi. Hari yewe n'abayita radio rutwitse kuro ryabaye ikibazo cyatwitse igihugu cyifashishije amatwara rya moko. Ni radio televiziyo de Mille Collines RTLM mu magambo ahinye. Itangazamakuru ryateguye iyo ngoma ryagombaga no kuyifasha kugera ku migambi yayo. RTLM niyo yari ku isonga, nyuma intero yayo yikirizwa na Radio Rwanda ndetse na televiziyo. Ni ingabo zayo mu by'ukuri inkotanyi zizashyira, ibyo birumvikana ko zizashyira zikarangira rwose muri iki gihugu. Urebye uko zipfa wagira ngo zirazuka, ariko zo ziribeshya ngo zirazuka, ariko ntabwo zizuka, zirashyira zirashyira buhoro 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 buhoro. Ariko se mama, noneho za nkotanyi zanerefonaga zagiye he? Awa zigomba kuba zarashize, zigomba kuba zarashize. Enga twiririmbire muze twishime nshuti, inkotanyi zashize. Muze twishime nshuti, yewe Imana ntirenganya. Mu kwezi kwa gatatu mwaka w'1992 mu Rwanda hayo ubwicanyi bwakorewe Abatutsi bari batuye muri komine Kanzenze mu gice cy'Ubugesera. Ubu bwicanyi bwagizwemo uruhare rukomeye na Radio Rwanda, aho abanyamakuru bayo bashishikarije abaturage b'Abahutu kwikiza Abatutsi, bababwira ko nibatabikora ari bo bari bupfe. Uwamenyekanye cyane muri ibi bikorwa n'uwitwa Bamwanga Jean Baptiste. Icyo gihe interahamwe zifashishije abaturage barahagurutse birara mu Batutsi, baratema, baratwika, barasenya karahava. Muturutse hehe? Byagenze gute? Ingira imbere urabyibona. Watubwira muri make. Baratwika. Barica abantu. Baratwika kandi baratumwa n'abantu. Nyuma y'ubu bwicanyi, Perezida Juvenal Habyarimana yafashe icyemezo cyo guhagarika Bwana Nahimana Ferdinand, wari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru Orinfo. Nyuma yo kubona yuko hari ibyo yari yabeshywe kugira ngo babone impamvu zo kwica Abatutsi bari batuye mu Bugesera muri Kanzenze, Nahimana Ferdinand amaze kuvanwa kuri uyu mwanya we kuyobora Orinfor yahise ajya ku mwarimu w'amateka mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare. Nyuma yo kuva kuri uyu mwanya, Nahimana Ferdinand yatunganyije inyandiko yari ikubiyemo igitekerezo cy'umushinga wo gutangiza radio yigenga, agaragaza ko Radio Rwanda itakirengera inyungu z'igihugu ko ahubwo ikorera umwanzi. Aha umwanzi yagaragazaga ni Abatutsi bari mu gihugu no mu mahanga, ndetse n'Abahutu batari bashyigikiye politiki yo kurimbura Abatutsi n'ivanguramoko. Igitekerezo cyo gushinga radio yigenga igamije gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Genocide cyakiriwe neza n'abantu bari mu kazu, maze kiremezwa hahita hatangira imirimo yo gushinga iyo radio.
umushinga wo gushinga radio RTLM wakirijwe noteri wa leta. Muri uyu mushinga harimo na liste y'abanyamuryango RTLM, les membres fondateurs, bose hamwe bari 50. Iyo bavuze RTLM biroshye guhita wumva ijwi rya Habimana Kantano. Abazi Kantano bamuzi nk'uwari umunyamakuru w'umuhanga mbere yo kwinjira mu bikorwa by'ivanguramoko. Ijwi rye ryari kimenya bose rikanakurwa. Gusa impano yahawe aho kugira ngo ayikoreshe yubaka igihugu yayikoresheje mu gusenya no kwinyegiza umuriro w'amoko n'ubwicanyi n'ibyahishwe ku Ntsinzi TV. Uwo tugiye kukubwiraho uyu munsi n'uyu nta gushidikanya iri rwigeze ryumva. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro nubwo inyenzi nkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro. Ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda, kandi umuntu abirebye iyo umuntu agenda abireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato. Mwaramutse mute se ahiwanyu byifashe bite hani Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro n'iryacya badaturikije. Abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke nyuma amasasu yateteka umuntu akumva aruhutse. Ariko ndakeka yuko wabagira ngo inkotanyi nyine bazumvise yuko bahagaze neza kuri bariyeri, ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye. Ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona, kuko uyu muntu arashya icyo atabona urebye n'ubuhubutsi. Ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose, icyo wikanze umuntu arasa icyo abona. Mu by'ukuri rero urebye I Kigali haramutse ijoro ryije neza, uretse ko nyine ryari igikara hari umwijima ukaze. Hanyuma nko mu gihe cya 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi, ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo, aho zagize indiri hariya mu ntoki za Gisozi, za Kicukiro, mbese mu nkengero zose z'umujyi na hariya za Rebero. Ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye, dore ko umunaniro wazishe. Ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20, nuko ubwo bakaba barekeye aho. Ariko rero mu kanya amaze kumenya yuko amakuru y'imirwano amaze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda kukivugiza, hanyuma rero barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana. Ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo banterefona, none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri? Batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano kukivugiza ntanze kuvamo, ariko rero nta ngufu zifite gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya. Iki kiganiro wumvishe kimaze imyaka 26 gitambutse kuri radio RTLM, cyatambutse tariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994. Ese uyu mugabo wanamenyekanye nk'umukunzi wa Rayon Sport ni muntu ki? Yazamutse ate? Iherezo rye ryabaye irihe? N'ibyahishwe kuri subscribe tujye tubana buri munsi kubyegeranyo nk'ibi kubwira ku mateka aranze igihugu cy'u Rwanda. Iki cyegeranyo mwagiteguriye hagendewe ku bushakashatsi bwa Bizimana Christian, ngiye mwumva mu ijwi nitwa Prudence Nsengumukiza. Habimana Kantano yavukiye ahitwa muri komini Muyaga mu cyahoze ari prefegitura ya Butare, ubu ni mu karere ka Gisagara. Aha nahazwi nanone nk'igice cy'Amayaga. Kantano yamenyekanye cyane nk'umufana wa Rayon Sport, wayoboraga itsinda ry'abafana bandi aho Rayon Sport yabaga yagiye gukina imikino itandukanye kubera umurishyo w'ingoma ye mu barebaga umupira icyo gihe. Niba kibatazi Kantano, ingoma ya Kantano yabaga ikavuza mu mikino ya Rayon Sport, benshi barayikundaga. Gufana Rayon Sport akayihebera nk'umunyamayaga nta gitunguranye, kuko ni ikipe yavukiye I Nyanza. Ikipe yarayikundaga cyane, ariko nanone ngo yabikoze agamije kwigarurira igikundiro cy'abareyo azi ko bari benshi mu gihugu kugira ngo bamufashe kuzamuka agire ku byo ashaka. Uretse ibi, Kantano yari umunyamakuru kuva mu 1980
gusa mu kazi ke kitangazamakuru bivugwa ko yamenyekanye nk'umwe mu banyamakuru bari bifitemo ingengabitekerezo ya genocide no kwanga abatutsi runuka. Nubyo uvuze Habimana Kantano hari abakubwira ko ari umwe mu bantu babibugeze bumva abari bishyogeye muri genocide yo wumvaga ijwi rye imitima yarabakukaga bakumva batari burareho. Kuva urugamba rwo kubohora igihugu rwatangira mu kwezi kwa 1990 leta y'u Rwanda yariyobowe na Habyarimana yafashe intambara yarimo ihanganisha na RPA inkotanyi ihinduramo intambara y'amoko hagati y'abahutu n'abatutsi. Imaze kubigenza ityo yahise ikoresha itangazamakuru mu kugaragaza umututsi nk'umwanzi ndetse no kumurwanya. Kantano yakoze ako kazi neza ko gucengeza amoko mu Banyarwanda mu irure ryakundwaga n'abantu benshi. Habimana Kantano yise inkotanyi akazita inyenzi agaragaza yuko nta gaciro bari bafite ari udusimba tw'inyenzi ngo twaryaga imyenda gusa kandi tuzatsindwa bidatinze. Tarikesha tuzukwezi kwa karindwi hadiyo RTLM yari yaravanywe mu mujyi wa Kigali n'igitutu cy'inkotanyi zari zaramaze kwigarura ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Kantano ariko yarakivuga ko inkotanyi zatsinzwe akavzivuga nazishondeka ari tariki ya gatatu z'ukwezi kwa karindwi 1994. Niri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali ariko bene Kagome bene Museveni inyenzi inkotanyi zikomeje kutwerezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi. Ariko rero mu byukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabikamenyerwa nk'akeza. Ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigeze aho bakajya babiseka, abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa, abo bihitanye bikabahitana. Ariko umenya birengeje kamere ubwo rero nyine no kumirwa, ariko ntacyo kubabara siko gupfa. Ibyo byose bizagera aho ngaho bishyire. Hanyuma mbere yo gukomeza rero ubutumwa bwanyu inga mukomeze mwumve impanuro y'ikindi ahanurira inkotanyi azibwira ko zizashyira byanze bikunze mu gihe bene se bahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga. Uro nibyo byatangiye uburyo inkotanyi ibyo aribyo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushyira. Abamenya kuzibara kuko iri mu myobo mu bigunda zabaye nk'ingegera zahindutse ingegera z'ibigunda. N'iki ntiwabona kuzibara, ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane. Niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose bazihishe mu bigunda, mu myobo, mu bishanga. Bahindutse nk'ingurube, ndetse no kubabona iyo ubonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose. Mu by'ukuri ukwibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwe inkotanyi bazirukana Abanyarwanda mu gihugu cyabo, uribaza bikakuyobera. Abaturage rero namwe ntimukajye mwumva izina ngo inkotanyi gusa. Izina ngo inkotanyi rikaba ariryo rigukura iwawe, rigukura mu bituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwe inkotanyi. Ni bantu kise ko kazi nyirihari wabise imihirimbiri burundi hatabona uko abita ko noneho barenze ko bameze nabi cyane. Ubwo rero bamerewe nabi ku buryo ukangwa n'inkotanyi ngo no kuvita udusasu n'iki. Mu by'ukuri kagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania, za Burundi, zahe. Ibyo ngibyo rwose ni ugukangwa n'abaringa. Ntimugakangwe rero n'inkotanyi, muzihangare, muzereke ko mutaye, muzereke ko mwaketse, ko mwashiririye, ko mwariye amabyi. Muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane, inkotanyi zizabasinya, ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu. Ubundi ntiyemeraga ko RTL imuvugira hanze ya Kigali. Yanasabaga abaturage na guverinoma y'abatabazi yakoreraga igitaramo akoza mu mujyi wa Kigali, akabashinja yuko batereranye igihugu. Guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera igitaramo amaze biragiye gukira. Abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye mu giturwanaho. Abo bantu bose mu by'ukuri abo bantu baratekereza iki? Baje hano mu mujyi wa Kigali upfa agapfa, udapfuye akabaho, ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi, ntabura ikintu yabwira abandi. Kugira igitarama ni ahantu kure ushaka inama y'umuntu inuye. Abagabo bati aba bantu rero baradutereranye, ntabwo byumvikana, biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye bagumye mu buhungiro, namwe n'umuhunge. Ugasanga ari ab'intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge. Ibyo rero byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva, ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka. Ariko rero na guverinoma niyo ya mbere mu kugaruka hano Kigali, hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu. Ariko turi mu murwa mukuru wacyo, bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu. Munyurabwenge ariko nawe ntiyari ahari mu mujyi wa Kigali, ahubwo iyi radiyo yavugiraga igitarama.
uko iteremu yashinzwe mu 1993 na Imana Ferdinand wagize uruhare mu gushinga Radio RTLM yahindutse umuyobozi wayo. Icyambere yakoze no gushaka abanyamakuru yarazi neza ko bazamufasha mu gucengeza mu Banyarwanda iturufu y'ivangura moko. Habimana Kantano nawe yarari muri abo ngabo. Kantano akenshi ne wabaga ayoboye cyangwa ari umushyushya rugamba muri mitingi z'ishyaka rya CDR. Ishyaka naryo ryabaye umukenyero n'umwitero mu kuba amacakuri mu Banyarwanda. Iyumvira ko yabaga ashyushya abayoboke b'ishyaka rya CDR muri mitingi zabo zitandukanye. Muzamugambi mwe dore maso igitura cyanyu nicyo gitumye urwanda n'aruho gihumeka. Ba sedere muri hano twifatanye rwose kuri kamera maka twibuke gukinda kw'abahutu. Ye muzamugambi mwe ye intwari za sederi we ye ye umba bashu muzamugambi yego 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 harwe kwa za sederi mukangarira rwanda waje tugukeneye yego warenganuye benshi we ye sederi shaka ry'ukuri ye yego ye bashu muzamugambi ubumwe n'ubufatanye harwe kwa za sederi mukangarira rwanda waje tugukeneye yego aba ututuri benjiwe yego tuzakomera ku Rwanda rwacu yego kwaje muzamugambi ubumwe n'ubufata tarume kwaza sederi mukangare Rwanda waje tugukeneye yego mutu mutwa mututiwe yego nitubane mu mahoro yego kwaje muzamugambi ubumwe n'ubufata tarume kwaza sederi mukangare Rwanda waje tugukeneye yego imbuza mugabe muri maso turi maso nimurebe igihangange bucyana ngicyo kiraje mucyakiza amashi menshi ubwo icyo muri gicaga batutse ryari maze kunamurwa na FPR inkotanyi inzira bwo bazimaze gutsindwa urugamba. Habimana Kantano yarahunze ahungira muri Republika ya Demokarasiya ya Kongo mu cyahoze ari Zaire. Wikipedia n'ayandi makuru atandukanye avuga ko iherezo rya Habimana Kantano ryabaye urupfu aho yaguye mu cyahoze ari Zaire. Habimana Kantano bivugwa yuko yaguye mu cyahoze ari Zaire hagati y'1998 n'umwaka 2002 azize virus itera sida. Bivuga ko yanduriye mu Rwanda nguwo Habimana Kantano kwa twasemo kubwira kuri uyu munsi kugira ngo menye ibye. Umunyamakuru ufutwa mu banyamakuru bacinyije amatwara yivangura moko bikanirekeza ku mugambi wa genocide yahitanye abatutsi barenga miliyoni mu gihe cy'iminsi ijana gusa. Genocide yatwaye abantu benshi mu gihe gitoya ugiranije na genocide zindi zakozwe mu isi. Ubarwanire ngiki cy'Imana iremera umugabo ikamutandukanya n'umugore ntabwo iba yabikoreye gusa kwikinira cyangwa se ngo umwe imuhe ibi n'ibi bitandukanye n'ibindi binibi. Ikina nuko umugabo nyine abagomba kuba umugabo ariko rero ni ibintu bikomeye cyane umugore nawe ashobora kuba umugabo n'ukuvuga mu bitekerezo no mu migirire. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro n'ubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro. Ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda kandi umuntu abirebye iyo umuntu agenda abireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato. Mwaramutse mute se ahiwanyu byifashe bite hano Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro n'iryacya badaturikije abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke nyuma amasasu yateteka umuntu akumva aruhutse ariko ndakeka yuko bagira ngo inkotanyi nyine bazumvishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona kuko uyu muntu arashyitse atabona urebye n'ubuhubutsi ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose icyo wikanze umuntu arasa icyo abona.
mu byukuri rero urebye ikigali haramute ijoro ryaha ijoro rya ryije neza uretse ko nyine ryari igikara haro mwijima ukaze hanyuma ho mu gihe cya saa 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo aho zagize indiri hariya mu ntoki za gisozi za Kicukiro mbese mu nkengero zose z'umujyi na hariya za Rebero ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye dore ko umunaniro wazishe ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20 nuko ubwo bakaba barekeye aho ariko rero mu kanya amaze kumenya yuko amakuru y'imirwano amaze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu masaa 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda kukivugiza hanyuma rero barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo banterefona none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano kukivugiza ntanze kuvamo ariko rero nta ngufu zifite ugupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya n'ubutsinde tukabirizamo rero iyo migambi yazo yo kunyuza ibitekerezo byazo mu manama nkariya ya ONU hanyuma tugakomeza rero tugahatana kuko twebwe nidutsindwa kuko bazadutsinda urubanza ariko nidutsinda ntawe uzari uducira ntabwo bizaba bibaye ubwa mbere icyemezo cy'inama y'umuryango w'abibumbye kitajya mu bikorwa kuko hari henshi byabaye nk'uko Ananiya yabibabwiye ni ukurwanya tugaramye tukaburizamo icyo cyemezo kandi inshuti za FPR mu gahaguruka akaba ari imwe mu tuburanira kuko uburyo wiburanira kenshi usanga atari byo ntabwo rero nta muntu w'umucamanza mu rubanza rwe KANTANO tugusubiriza ni wakoze Ananiya abatwumva mukomeze mugire umunsi mwiza radio yigenga ivugira hano I Kigali radio sempa radio santisi ivugira ku 196 kuramba no kuramuka bavandimwe abatwumva mwese aho mutwumvira hose radio yanyu radio RTLM irabashuhuje mwese mukomere mwihangane mu bihe bikomeye ibyo ari byose ni ukwikomeza umuntu agakomera si igihe cyo kurira si igihe cyo kuganya si igihe cyo gutaka cyane cyane iyo umwanzi ukugarije cyangwa ugushyize mu byago ari umugome uteye ubwoba nk'inyenzi inkotanyi mukomere rero mwihangane aho muri hose ari abari mu Rwanda hagati ari abari muri blende ari abari iwabo ari abari mu bihugu bidukikije mwese kuri iki cyumweru tariki ya 3 2024 turabatekerezaho mwese turabashuhuje muri iki gitondo rero muri kumwe na Habimana KANTANO hanyuma na Ntezimana Jean kuri tekinike kugeza saa sita rero turabagezaho umuziki n'ibiganiro bishyushye n'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali ariko bene Kagome bene Museveni inyenzi inkotanyi bikomeje kutwoherezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigeze aho bakajya babiseka abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa abo bihitanye bikabahitana ariko umenya birengeje kamere ubwo rero nyine ni ukumirwa ariko ntacyo kwihanga kubabara siko gupfa ibyo byose bizagera aho ngaho bishyire hanyuma mbere yo gukomeza rero ubutumwa bwanyu inga mukomeze mwumve impanuro y'ikindi ahanurira inkotanyi azibwira ko zizashyira byanze bikunze mu gihe bene se bahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga uro nibyo byatangiye ku buryo inkotanyi ibyo ari byo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushyira ntawamenya kuzibara kuko ziri mu myobo mu bigunda zabaye nk'ingegera zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona kuzibara ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose bazihishe mu bigunda mu myobo mu bishanga bahindutse nk'ingurube
ndetse no kubabona iyo wabonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose mu by'ukuri ukwibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwe inkotanyi ukazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo uribaza bikakuyobera abaturage rero namwe mukajye mwumva izina ngo inkotanyi gusa izina ngo inkotanyi rikaba ari ryo rigukura iwawe rigukura mu bituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwe inkotanyi ni bantu ki se ko kazi nk'iri hari wabise imihirimbiri burundu hatabona uko abita ko noneho barenze ko bameze nabi cyane ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'inkotanyi ngo no kuvita udusasu n'iki mu by'ukuri kagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania za Burundi zahe ibyo nibyo rwose no gukangwa n'abaringa ntimugakangwa rero n'inkotanyi muzihangare muzereke ko mutaye muzereke ko mwaketse ko mwashiririye ko mwariye amabyi muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane inkotanyi zizabatinya ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera igitarama amaze biragiye gukira abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye mu giturwanaho abo bantu rwose mu by'ukuri abo bantu baratekereza iki baje hano mu mujyi wa Kigali upfa agapfa udapfuye akabaho ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi ntabura ikintu yabwira abandi kugira igitarama ni ahantu kure ushaka inama y'umuntu inuye abagabo bati aba bantu rero baradutereranye ntabwo byumvikana biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye bagumye mu buhungiro namwe nimuhunge ugasanga ari intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge ibyo byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka baragaruka ariko rero na guverinoma niyo ya mbere mu kugaruka hano Kigali hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu ariko turi mu murwa mukuru wacyo bumva nyine yuko mu bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu